n'umwe yasabye impanuro reka na n'umwe yabibwiye nireyo nawe yarahangayitse ndamuvuna ndamuvunagura karembereye mu buzima bwanjye imana yakagize ibanga yicamo imizi imana umunsi wo kuvuka imana umunsi wo gupfa imana iminsi yo kuzonza imana iminsi yo guhemba imana iminsi y'amahirwe imana iminsi yo guhangayika mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire muri aka kanya mbonye kandi akanya ndashobora kupfusha ubusa nkuko bisanzwe rero ndamukije inshuti zanjye ndamukije abangira inama ndamukije bampa ibitekerezo bitandukanye kugira ngo tube twashaka inzira inoze yo kugira ngo igihugu cya kindi cy'u Rwanda cya kindi gifite amateka adasanzwe muri iyi si cya kindi aho ibintu biba bibi bakabyita byiza aho ibyiza bigaragara bakabyita bibi aho ugira neza bakakwita ikihebe aho ugira nabi bakakwita intwari icyo ni igihugu kidasanzwe muri isi ariko kandi bizahinduka abenegihugu bavuge uko ibintu biri kandi ntibabizire umuntu atanga igitekerezo atikandagira umuntu apanga umushinga azi neza ko umushinga we uzamugeza kunsinzi uzamugeza ku musaruro yifuzaga ibyo rero nibyo nifuzaga ko tuganira hanyuma ndagira ngo muri aka kanya ntagiye gutindamo tuganire ku bintu maze iminsi kandi nibaza n'abandi babyibaza kugira ngo wenda se dushake ejo hazaza abana bazakurira aho abasore bazasazira abasaza bazishimira icyo rero nkaba numva aricyo kintu cy'ingenzi ikindi kintu maze iminsi ntekerezaho nyine n'uburyo bivanye n'uburemere cyangwa se urusobe rw'ibibazo umuntu ajya hariya agatanga igitekerezo cyamara gutanga igitekerezo akumva ko niyo nzira utanyuze muri iyo nzira wese ubwo yamenje utakiri icyo gitekerezo bikitwa ko wenda se ari umuntu uri kurwanya abandi uri guca abandi intege cyangwa se ko yaba atabona ikibazo siko biri twabonye ibibazo muri kiriya gihugu mu nzira nyinshi cyane zitandukanye ejo nibwo narebye nyine amayeri ya FPL cyangwa se harya babyita guhomera iyonkeje sinzi ukuntu mubivuga mu kinyarwanda gitomoye FPL ejo yagerageje kumesa umwambaro wayo w'ubugome n'ibyaha ndengakamere muri Mozambique ariko yibagirwa ko neza hari ibyo yakagombye gukosora byatambutse FPL imenyerewe kugenda ahantu yica irimbura isahura isenya niko FPL imenyerewe twarabibonye muri Congo twarabibonye Burundi twarabibonye ahantu henshi cyane hatandukanye bagiye bagerageza kuba ejo rero bagize bati rero dukore umuganda aho abantu banyuraga hari ibyatsi noneho tuwakora umuganda ikindi isi ikunda amafoto burya ifoto ifite uburyo ivuga iyo uri umuntu ukunda amafoto cyane amafoto nyine ahita gutwara ariko ugomba kubanza ukareba ati iyi foto kubera iki ije muri aka kanya bimeze bite kubera iki ifoto ije muri aka kanya ifoto iri kunyigisha iki iri kwerekana iki
hari gihe aba ari foto y'umwimerere kandi akaba ari foto ifite ikisobanura hakaba ni foto ifite uburyo bwo kureshya hakaba ni foto kandi ifite umujyo wayo n'ikiyikurikira abazi kwanaliza amafoto rero cyangwa se abazi gucagagura amafoto agapande n'agapande bamenye iki foto ivuze hariya rero nukoza izina koza izina ko bwa bugambanyi bwa bugome hora bavuga ko ari abantu babicanye nta ubwo abanyarwanda ku bwa FPL n'abantu bashyize hamwe n'abantu bakunda umurimo n'abantu bumva impuhwe n'izabandi bantu ariko siko biri ntabwo ariko biri turabiza muhano yabaye hariya biriya byose rero ngira ngo FPL irabyikoresha ni baba cancu bo bafaransa bavugira ati nimugerageze mwoze namwe isura yanyu abantu bamenyere mu kwica gushimuta kuroga byibura mukore na kandi gakorwa bwashize barasekuraga ariko ubu ngubu noneho nabonye bafite imimezo imihini yo yo gusekura bari foto ziriya foto ivuze iki kuki batajyanye imashini iyo gusya ngo abari yo bakoresha biriya bafite guca bugufi kwicisha bugufi ariko siko biri nyine biriya bari ibintu bifite icyo bisobanura koze isura yandavuye isura mbi ubwo rero ibyo ngibyo nagira ngo mbabwire ko ayo makuru nayo nabonye muri Mozambique hari n'iyindi nkuru ariko nabonye icicikara muri Mozambique ndaza kuyisoma hanyuma rero kubijyanye n'ibitekerezo twibaza ni iyihe nzira nyayo yo kuba igihugu cyajya ku murongo nta muntu n'umwe kuri isi imana ufite ibisubizo by'ibibazo abene gihugu b'igihugu icyo ari cyo cyose baba bakeneye nta muntu n'umwe ahubwo hakora icyo twakwita ndacyita ngo iki mu rurimi rw'urunyafurika rutari ibi by'iburengerazuba hari uburyo abantu bahurira hamwe ku gikorwa akaba ari itsinda ni itsinda ry'abantu nk'uko inzuki zidashobora uruyuki rumwe ntabwo rushobora kuzuza umuzinga kirazira ubuki ahubwo inzuki zitora ahatandukanye mu buryo butandukanye kandi zigakora ubuki ni nako natwe tugomba gukora ntabwo umuntu umwe ari kamara ntabwo bishoboka kubera ko hari umuntu ufite ubumenyi mu winzi n'ubworozi ngo barwanye inzara umuntu ufite ubumenyi mu bijyanye n'ubuganga kuvura hari ufite ubumenyi mu bijyanye no kumenya ikirere hari abafite ubumenyi mu bijyanye n'imigenderanire hari abafite ubumenyi mu bijyanye n'ubwubatsi hari abafite ubumenyi mu bijyanye n'imiyoborere y'igihugu iryo tsinda rero ry'abantu iyo rishyize hamwe ribyara igihugu kiryoshye cya kindi Rashidi yavuze ribyara uburyohe nk'uko inzuki zishyira hamwe zigakora ubuki ubu rero muri iki kibazo impamvu nkinjiyemo ni uko hari abantu bumva ko bafite ibisubizo byose ntawe ahubwo dufite abanyepolitiki batandukanye kandi bafite ibitekerezo bitandukanye bijya hamwe bigakora ibikora inka mu kirundi niko bavuga bijya hamwe bikubaka igihugu bigakora igihugu kiryoshye pana kumva ko umuntu azanye iyi ngingo ngo uhite umurwanya pana kumva ko umuntu adahise ashyira ingingo yawe imbere ari byo bintu ari ukurwanya iterambere cyangwa se amahoro arambye y'igihugu siko bimeze ikindi ni ukumva na abantu bagategana amatwi pana kumbwira ngo nkumve ngo ariko wowe ngo ninjya kukubwira nkubwira uko ibintu mbibona ngo hoya ibyo ntabwo ari byo hanyuma rero ibi ngibi bishobora kubigira nk'urugero tuvuga nk'ikintu twakwita imodoka ifite ibice byayo by'ingenzi mu by'ukuri koko ibice by'ingenzi by'imodoka kugira ngo imodoka yitwe imodoka ni uko igomba kuba idasunikwa ni uko imodoka igomba kubikora ni uko moteri igomba kuba ikomeye ibyo wayikorera byose ukayisiga amarangi ugashyiramo intebe nziza ugashyiramo icyo bita info entertainer parts bya bindi bashyiramo imbere bidafite icyo bimaze amaradiyo ibiki amateleviziyo gushyushya no gukonjesha ku buryo bugezweho ibyo byose ntabwo ari iyo modoka imodoka ni uko igomba inshingano akamaro k'imodoka ni ukuvana
umuntu ahantu imugeza ahantu n'ukuvana ibicuruzwa cyangwa se ibindi bintu byose umuzigo iwuvana ahantu iwugeza ahandi ibindi byose biza mu nyuma nibura bavuga bati imodoka iri kugenda dukeneye ko hajyamo isi mu gihe gukonjesha mu gihe cy'ubushyuhe dukeneye ko hashyuha umuntu yayitwara cyangwa abayirimo hashyushye mu gihe cy'ubukonje ibyo ngibyo byose ntabwo ari byo bikenewe iyo modoka rero nuko iyo moteri kuba ihari yonyine niyihagije ikeneye ikindi sinzi uko nakita ikeneye transmission yihereza uburyo bwo kuba yakora amerekezo atandukanye mu buryo bwo kujya imbere no gusubira inyuma ibyo ngibyo transmission irabikora kwiruka kongeza umuriro byo byose birakenewe ikeneye amavuta kugira ngo ibyuma bidakuborana noneho ikangirika ntabwo rero muri politiki yacu nuko hari igihe haba hakenewemo amavuta ya mavuta ni batwembe babantu ubona bavuga ati uya ahantu uhakore ahantu ugire gutya ni babandi batanga ibitekerezo aha mujemo hagati kugira ngo aba bantu batagongana abo bantu barakenewe mworoshye ibintu babandi bashinzwe koroshya ibintu n'amavuta y'imodoka nako kamara maze mu modoka ni ukoroshya ibyuma kugira ngo bidakoborana hakaba ikibazo haraba dukeneye amavuta dukeneye amazi abamena mu amazi bonye ibintu byakomeye abantu benda kwicana amazi kugira ngo ubushyuhe muri butaka hakeneye amatara mu gihe ikibimenyetso byo mu muhanda kugira ngo utange umutekano ijoro riguye dukeneye naho twicara dukeneye byinshi cyane ku modoka rero ni nayo politiki y'iwacu impamvu mbabarire kubera ko imodoka nshobora kwitaho umwanya cyane ndi kureba hari ibyo nibaza ubwo rero akenshi hari igihe usanga twibeshye ukumva ko igitekerezo cyawe wenyine niba kitatambutse ubwo birapfuye ni nacyo kibazo cya FPR FPR intego yayo ya mbere ni inzika no guhora ntabwo ari umuntu wakugiriye nabi ariko kwihora inzira karengane ndavuga ngo guhora ntabwo ari bibi arawe bibuze kubifata nk'ukundi oya ijambo ry'Imana musoma muri Bibiliya no muri Korani riravuga ngo ngomba guhora inzigo nkoresheje umujinya nazajya umuntu kwica ngo ntabwo yahora habaho imbabazi gusa ariko guhora udatanze imbabazi nyine wahora ibi bintu rero impamvu mba ngomba kubivugaho ni uko akenshi hari igihe duhuzagurika akenshi hari igihe usanga tutazi icyo dushaka hari igihe usanga umuntu yishyize imbere hari igihe umuntu usanga adashobora kubana n'abandi kubera ko yibona gusa we ubwe niwe ni jyewe nta wundi ibyo ngibyo rero nkaba numva ngiye mu migirire yanjye n'igihugu kiryoshye kugira ngo umuntu yisange mu ruhande ashoboye kandi yifuza ni uko amategeko akurikizwa niba amategeko adakurikizwa ntacyo amategeko aba akimaze niba amategeko adakurikizwa ntacyo amategeko aba akimaze nta nubwo igihugu kiba kikiriho ndagira ngo rero mvuge ku bintu bijyanye n'abantu mbona ko hari abantu basa n'abahungiye kandi sinzi uburyo nabisobanura guhungira ko wahungaga ukamarisha abo mwari musangiye ibyago abantu benshi cyane bagiriwe nabi na FPR nibo abenshi usanga bigira inkungu wakaza kubera ko bayihungiyeho bazi ubugome bwayo aho kugira ngo ahubwo babe barengera aho bari bagoranywe ugasanga abantu noneho ahubwo nibo bari gutanga abo bari basangiye ibyago guhungira waguhigaga wagira ibyago kuko sinabyita amahirwe akakwakira mukifatanya
ukarimbura abo ukabagira ukagira inama umwicanye uburyo yarimbura abo usize inyuma asasa ya niyo magambo yanjye y'uyu munsi ibi ndabivuga kubera iki ibi ndabivuga kubera ko hari abantu benshi cyane twagiye tubona bashyashyariza abantu benshi cyane twagiye tubona bashyashyariza ugasanga noneho umuntu yibagiwe umubabaro yari arimo yibagije ibyabereye mu gihugu amarira n'imiborogo ahubwo we aho kugira ngo abure umuri akaba kidobya akaba umwijima kubera iki hirya hanga hari umuntu wanyandikiye ambwira ati rwose mako hari umuntu witwa ngo umwami w'abagore igenda imana y'abagore ubwo uwo mwami w'abagore rero namurebye ndamwitegereza naranabibonye kandi mu kiganiro nabonye wa wundi mutabazi umusesenguzi yavuze ngo ngukore subscribe cyangwa ubirike yari yabibonye nibyo kubera iki hari abantu birengagiza kubara iminsi hari abantu babona bucya bukira gusa ntavuze ngo ejo bizabimeze bite akabona igicu kirakubye akabona umuyaguraje ntiyumvise ko hagiye kuba ibindi bintu ntatekereza ko uwo muyagushobora gutwara ibintu n'abantu ntatekereza ko icyo gicu gikubye gishobora kuzana umwuzure ahubwo we agakomeza yiyanika ibyo yari yanditse aho ngaho niba ari ifu nyine ari ifu ntayibone ari n'ubugari ntabubone bikarangira nyine binyagira bantu nkabo babaho iyo umuntu yikoreye mu gahanga cy'uma Hassan Diedon akamuvuga ibyo ashatse cyuma wagerageje kurwana ku baturage uru rubanza rwacirwa n'ababyeyi babuza abagabo babo bapfakaye abana babaye imfubyi abana birera babayeho nabi kubera akarengane imiryango yabo yagiye igirirwa urubanza rwacibwa n'abantu bagerageje kurwana ku bandi bantu ubundi bikarangira abo bantu bagiriwe nabi uyo umuntu nkuriya rero w'umusore ukiri muto cyane udashobora kuba ngo ibi bintu ni ibiki umuntu umusore ushobora kuvuga ngo jewe ngo leta ngo nta kwivanga ngo mu bya guverinoma leta ibereye inyungu z'abaturage ntabwo leta ari umuntu uje hariya kugira ngo aze agutureho ibintu ya community cyangwa se babene igihugu bemeranijwe mu mico yabo n'imigenzo n'imigirire niko igihugu kiyoborwa ntabwo ari ukujya hariya ngo upange ibintu z'ubiture ku bantu ubundi nihagira werekana imbogamizi uwo ngo yicwe nari babwiye hari indirimbo kiganejo n'abagejejeho kivuga ko iyo ukunzwe ubwo uteganya kufunzwe niba utunze barabikwambura nugira amahirwe barabikwambura cyangwa se babirimbure nuko bimeze abantu nkabo rero twarababonye hagezeho kwiyambaza urubyiruko kubera ko uriya mudepite wavuze amagambo ndabizi neza ko ingaruka azazibona uko yabigira uko yakwepa kose azabibona byanze bikunze ibisubizo birahari reka mbabwire hari agakuru kamwenge nibuka nk'abantu FPR koko ni nta munozi FPR nta oya nta bushuti ko mafia nta bushuti buhari ashobora kugutuma ngo mugende mwibe mwamara kuzana ibyo mwibye ubundi agahita barasa birarangiye niko FPR ikora ari umugabo umwe yari umuroko defense muri mu kagari ka Rasano uwo mugabo abamuzi baramuzi yitwaga Gaspar yarakunjaga kwa kundi bakunjaga amashati yabo agafungura ukweto hasi agashyiraho intwaro yiwe yabahetse imbunda ukagira ngo ni umumajoro uhatambutse roko defense muvandi ko wari wambwiye kuzampamagara ejo se bimeze bite kandi na I will call you back. I'm sorry, sir. I will call you back. Okay. Muranyihanganira rero mu byukuri amajwi y'umuntu twavuganaga ntabwo yashimye ko amajwi nshobora kuyatambutsa hano ariko kandi ni umuvandimwe wampaga amakuru
ama makuru y'abagabo nyine uyu mugabo Siriyake twigeze kumuvugaho uri muri Mozambique Maputo murabyibuka neza nuwampaga makuru ambwira ati hari undi mugabo bita Innocent rwose Siriyake mereye nabi amuziza ko yaguze iduka n'undi muntu warutagisha gucuruza muri Mozambique asubiye mu Bubiligi none Siriyake abazwa nuko iryo duka riguze undi muntu avuga ati ntabwo agomba kuncuruza iruhande iyo audio ya Siriyake nziko mwigeze kuyibona na kabido na tishu yano kwa Mark Joker ariko nubundi Siriyake ngo yabambye ko uwo muntu atagomba kumucuruza iruhande rwose ko byose agomba kubyikubira kandi ha bicuruza bicuruzwa ntiyashobora kubigura ubiguza ati ntuncuruze iruhande nkuko biru ubutumwa rero nshobora kuza kubusoma buri muri message ariko uwampaye amajwi yambwiye ati Innocent ntabwo yantumye niyo mpamvu utagomba kundikodinga rero murumva ko ntabwo byoroshye nibyo navugaga hari abantu benshi cyane batazi aho turi hari abantu benshi cyane bo umuyaga uhuha imvura ikubye ntacyo bibabwiye nayo bimenyetse bahereza kubera ko bo ubwabo bari kwirebaho gusa abantu rero bari kwishuka bibwira ko bari gukora ibyaha kanya ngo bafite leta ibavugira barishuka buri muntu azabibazwa ku giti cye buri muntu ibyo ari gukora kakanya bizamugiraho ingaruka kubera ko imyaka yo kwihangana yararangiye urubyiruko umuntu kubwira ngo ntukurikirane ibintu ntubirebe ntumva ibyo leta gukorera uwo muntu afite ikibazo cyo mu mutwe afite ikibazo cyo kutamenya itegeko nshinga rigenga umwe n'igihugu afite ikibazo cyo kutamenya ngo ninde ushyiraho ibyemezo n'umuturage ibyemezo byose bidafashwe mu nyungu z'umuturage ibyo nibyo kurwanya ndumva rero mu magambo make ntabwo nshaka gutinda cyane ariko kandi mbabwiye kagakuru kwa mugabo witwa Gaspar ubwo bajyaga babwira bati mugende tujye guhiga FDR interahamwe ari nibyo bababeshye bashaka kwica abantu Gaspar yari ukankaga ukagira ngo nimbwa eshanu z'impigi ziri mu maguru ye kuko yirukaga amasigamana na yambunda na yamyenda yiwe uburyo bagaya yitwaye arenze abasirikare bakuru b'inkotanye abasirikare baramwitegereza baramureba aravuga ariko kirya kigabuye siko kirukaga no kubatutsi buri ati buri hari umututsi wari kumusigara ati aho yabaye uriya muntu koko ati uriya koko birasanzwe bagasigara bamunyega kandi we azi ko ari kubashimisha nimukomeze mushimishe abo ngabo nibo bazabatanga komeza ushimisha bagutumye ariko byanze bikunze muri iki gihe turimo umuntu uri kumara abantu wibwira ko ngo ari gushyirishamo cyuma cyangwa ari kumwicisha wibwira ko ari kubabaza idamange karasira n'abandi barafinda n'abandi byanze bikunze ndumva ko hazajya komisiyo yo guhana aba bantu kuko ibyo bari gukora abanyarwanda igihe cyararenze ntabwo rero ngiye gutinda nubwo natinze ariko kandi munyihanganire ubwo naho ubutaha yari umukunzi wanyu mako nimusigarane n'aka karirimbo ka niyo mungirireho nari abantu